Niko buriya ngo tesha ngo urabona nka kwa kundi iki? Urabona ko kuzi uba wumva ngo tujya turi kujya. Wumvishe udusya, uyu mwana ni ikigoryi, narogoshe warwaye. Sikovi, niki wavuga ku bantu basigaye bitera tatouage ku mipuri yabo? Tatouage abantu batera kuri iyo myanya y'ibanga, ababikoze bazisharinga. Sikovi, ko ubivuze nk'ubizi, waba ufite umwana wabikoze? Njye sindayibona. Umva, ariko nkukosore, ntabwo bayitera ku myanya y'ibanga, ahubwo bayitera ku nkengero zayo. Nibyo, mbese basa nk'abateyeho imigano. Aho. Urabona n'imigano ku mugezi. Kuri Nyabarongo. Nibyo navugaga, ariko babagirira ibanga, ahubwo biza kuba bibi ryari? Ubwo se si iyo umupuri wagiye ku gasozi? Iyo nyiri kugirirwa ibanga, noneho we yafotoye akadukoza amakuru. Ese ufite umugabo? Oya. None se uwo mwana uhetse wamukuye? Nyine ni nk'uko mwahura n'umusore ku gasozi akagutera inda. None se bagiye kugutera inda wari wabyemeye? Oya. None se bagufashe ku ngufu? Nyine we cyanshukishije ikidaya cy'umwumbati. Ariko tumenye ko purizi ikidaya cy'umwumbati. Kimwe cy'umutoga. Yala, uziko bikaze. Ariko kumenya ko purizi nawe yamaze gufata amakuru ngo utanga ku mupira bakawubomora. Ngewe ntabwo gutanga sex ari ibintu byataye. Ariko kumenya ko purizi, kubera iki gutanga sex atari ibintu bya hatari? N'ubundi ntabwo ndi isugi. Icya kabiri? Icya kabiri, kuba ntari isugi ntabwo kiri bushire. Rero. Rero njye ngomba gukora icyo nshoboye kugira ngo nibonere akazi. Ariko reka ngo baze, Nzovu, ubu iyo unyaye mwibasi uba wumva ari iyihe ngingo ikurengera? Ako nanjye nigeze kumenya muri envelope da. Umva Badura, agira ikintu tubwirira agasuku dorari kukumva. Gaca agashino ka nyoko gatumbura unera. Ngo ko barimo barakora iki? Ko murimo murakora cotisation ngo zo kugira ngo babagurire imbunda n'amasasu, ibyo bintu bicururizwa he, igituba cya nyoko? Babwire bareke ibintu by'ubujura ariko. Mwaretse kwiba mugatungwa n'imirimo y'amaboko yanyu, we mboro za nyoko. Jacques, ubusambanyi buragutunze? Burantunze, butunze n'abandi. None se ubundi ubarizwa? Ngewe mbarizwa muri clique z'abajama. Abajama mwana. Bitavuze ko abo bajama bandongora. Watazagira iki? Utazagiye muswera wa nyina njye kubona ngo nateye comment ngo ubwo Oya, zibaho, barakurongora. Niba bandongora n'icyanjye do nzakibaha. Ngo iki? Kuki se iki ubaye iki wowe? Ariko Jacques, ubundi wajya unyuzamo ukanabima. Bime. Uzi ko umutipe ushobora kukimuhata kikamutera ivutu? N'ubundi nsigaye ngira ubugugu, nsigaye nimana. Reka da, usigaye wimana. Nsigaye bereza uwo nshaka. Niko gafifi, ngo ubundi iyo uhuye n'iki? Ubundi iyo uhuye n'umugabo yakwiyumvishemo, nawe wamwiyumvishemo, impamvu igihombo dufite, twazaga umugabo akagura agacupa hano kwa Jaime. Yamara ko kugura agacupa hano kwa James. Akagushimisha, mukagenda wamwiyumvishemo, nawe yakwiyumvishemo. Niyo mpamvu muvuga ko kwandura sida bitabaho se? Niyo mpamvu tuvuga ko kwandura sida ari umwaka. Iyo umugabo wamukunze nawe yagukunze, ntabwo upfa kwandura. Ubwo si ubwo bishatse kuvuga ko sida ntayibaho mwa? Sida iriho, ariko kwandura sida ni umwaka, kandi turyamana n'abantu benshi banduye. Kandi nanone. Kandi tugakorera. Niko kumenya ko purizi vaho hano usobanure ukuntu mutagomba kwandura sida. Ngewe bitewe n'ukuntu niyizeye, ntabwo nshobora kwandura sida. Ariko kumenya ko purizi, kubera ko uri kuvuga ko udashobora kwandura sida wakiri marima we. Aranyara, umuntu unyara ntabwo yanduza. Byoroshye, ngewe ntabwo nakwandura sida bitewe n'amazi mfite. Ngiyo ufite amazi ngo ntabwo wapfa. Ntabwo mpfa kwandura sida, kwandura sida aba ari nk'umwaku. Bushari bushidongo kireba muri miroir kisi. Ngireba muri miroir, mbona miroir isizamo ibisate bitatu, ahise vuga ati ndi ingagi. Niko yaka harya wowe ngo urashaka kubaza bake? Oya, njyewe ndashaka kubaza abapasiteri. Abapasiteri, ugiye hari ukabwiriza buhoro, ntabwo abantu bakumva. Ngo ariko ukajya hari ukajya uvuga ngo iki? Ariko ukajya hari ukajya uvugira mu kanwa. Andi makuru agezweho muri iki gicamunsi ni aya ngaya. Aho tubana. Abazanye si uhita usohoka uragenda. Ese yarwanaga baranyara. Ukabura iki? Nkabura ahantu narambika agasaya. Yasubiremo ako kantu. Ngo iki? Ndaziranyara we. Niko kumenya ko perezida umenye ko usigaje amasaha 24 kugira ngo upfe, niki kintu wahita ukora? Ikintu nshobora gukora, ngomba kugura ikarito ya ngufu ngapfa ndihaye. Kabaye. Ngapfa ndihaye. Uramutse ugeze mu ijuru ugasanga ibyaha byose utakoze hano ku isi wari ubyemerewe, ni nk'ikihe cyaha wakwicuza kuba utarakoze? Nta cyaha na kimwe ntakoze, ibyaha byose narabikoze. Ari ugusambana, ari ukunywa urumogi, ari ukunywa inzoga bitemewe, ibyo byaha narabikoze. Umva mukozi w'imasengera aka gaca, turebe ko bakanda subscribe, like, share na comment ari benshi. Uwo muba mwumva nk'ubwonko ingufuri bukoresha butondekanya amagambo avamo interuro yo kubasubiza mubajije ubusa, butakabaye butekereza ikindi gikorwa cy'iterambere. Bitwaye iki se? Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa, byiza cyane, kuraje, kuraje. Le monde part en couille. Non.